Sasa ngiye kukwigisha ibyo nzi byose. Ndagira ngo iyi kariso uyikoremo itapi, tujye kwica inyoni. Urwana rwatangiye guta inkona. Nakubwiye, aka gafilime abari munsi ya 18 ntabwo mwemerewe kukareba. Maîtresse yaje kwigisha umwana, ariko birasa nkaho agiye kumwigisha ibindi. Atangiye kumwigisha, umwana ngo ntabwo arabikoraho, abanza amwumvishe nka ka karirimbo. Madamu akiri aho hakuze sa cyanwa, utubabarire twakira, urabona ibintu by'iyi minsi. I would. Uyu turakorana rero, ni n'umukiriya. Si ubwa mbere mbonye umugore mwiza ufite amabinga meza nk'aya. Hashize isaha nateguye ibyo kurya. Niba biryoshye ibyo kurya nk'uko mbona ushobora kuba uryoshye kabisa, byaba byiza cyane. N'umugabo aravugishwa: "Karibu, ngwino, ngwino." Waretse ibyo kurya tukaza kubirya nyuma. Uriya mutipe ntabwo wamwemera, mutipe afite irigambo. Uriya mutipe yewe, ndakuzana ikiraka hariya ku kazi, ngomba kumufata neza rero. Kuma umugabo ni umushoramari, barimo kumutereta niba atashaka kumuhereza akantu. Mumbabarire gato, afata telefone. Sasa abadamu murabazi, niba uri umushyitsi mu rugo agufata neza, kereka niba warahuye na ntuza hagati aho utumwe bwa business ugiye gukorana n'umugabo wawe. Ariko rero uri mwiza. Tubwo ikigo gitangiye gukorakora umugore w'abandi. Thank you. Ibi ni ibiki? Tere iyo ndashaka kuba inshuti nawe, uramenye, uramenye. Ibi ni ibiki? Umugore byaramurakaje. Chéri, bitese kandi kuri ya nkende muri salo, uzi ko yari itangiye kunkorakora, anzamuye amajipo, yari atangiye gukora ibintu byanjye. Bikore ko bwanjye, sibyo? Umugabo mufate neza, uriya ni umushoramari. Ibyo agusaba byose ubimuhe, na bya bindi byanjye ujye umpangira, niba ngombwa ubimuhe. Ubone cyanwa mwuka byaramwe. Uri umugore ufite umugabo nk'uyu, akira hano. Why? Ibyo byose ngo ni ukugira ngo aze kumupangira icyo kiraka. Kurikira agafilime, umugore yasigaye abyibazaho. Nakubwiye, aka gafilime abari munsi ya 18 ntabwo mukwiriye kukareba. Cyangwa ibyo kuri iyi si ni mpanguhe ijoro ryose. Ngewe kabisa uriya mugore ukuntu namubonye, ushatse watubisa gatoya ngo nabaho akanya. Yabagiye icyo kunywa cyawe, kandi ntiwibagirwe ko umugabo amaze kunyemerera tu. Umugabo wawe amuhaye permission, mu Gifaransa niko bavuga. Kandi iyo umugabo aguhaye permission, ushatse imbehe wiriraho isahane. Agasaza gafite inzara, undi nawe yatangiye kumviriza. Madamu arumva yaruka, ariko nta kundi. Ese tubyite urukundo, tubyite gushoberwa n'ubujiji? Ese wakwemera ko umugabo wawe agutanga ngo fataho nawe niba ubishatse? Umugabo yatangiye gukoraho agasaza, niba kari kariye insenda, niba kari kakoze ibiki ngabo. Umugabo afite courage, afite icyizere cy'uko uriya mwanya bari bumupangire. Impapuro zose nazizanye kabisa, ndahita ntangira. Alex Weston, umwanya niwe tugiye kuwupangira, ariko ko mwari mwansezeranyije uwo mwanya. We could get him to come. Ibintu birahinduka reka. Dukeneye umuntu ukomeye, uziranye n'abantu benshi, uziranye n'abantu bake cyanwa. Ubwo se mugiye kungenza gute? Umutipe nibwo gikandagira mu isosiyete, mugiye kumupangira uriya mwanya. Ihangane, bibaho, subira kuri pupitre yawe. Ye baba we, ibaze ukuntu yari yiteye amajeke. Madamu yamutanze, agatipe karaye kamunyoye, umwanya arawubuze. He, tugaruke muri uru nguru. Uru rwuzuye amakuba, ibyago, umujinya, agahinda, ni imvange. Mandevu ikiraka bakimwimye, promotion bayimwimye, madamu nta kintu aramubwira. Ngiye kujya mu biro kari ku cyumweru. Chéri wanjye, wagumye hano ku kazi, promotion bayihaye undi muntu, amukubise inkuru z'incamugongo. Ubwo se ka gasaza karaye kamutikuriye, kamutikuriye bwerere. Ibaze gutanga umugore wawe bakagira, uzi ko uri bubone umwanya ahantu hamwe, promotion. Mandevu yarakuziye n'agahinda kenshi. Ibi biro nibyo bagomba kumupangira, bamaze kumuzamura mu ntera, babihaye Alex cyangwa ku bw'izo mpamvu yifitiye agahinda n'umujinya, yakwibuka n'ibyo bakoreye umugore we. Twumvise urusasu. Bigenze gutera? Ni agafilime arimo kureba, ni ibiki byatse? Wa mupuranto yavuye mu kurunguruka, umugabo ariyahuye. Ni akababaro, ni agahinda, ni imvange yikuye ku bintu. Umugore nta kazi yigiriraga, undi arake. Dore ka kagabo karaye kamutikuye, kumbe menya gasanzwe kabikora, kakagenda kabeshya abagabo ngo ariko se ko nzagutangira ikiraka ahantu wantije madamu wawe isegonda rimwe. Yakuze kuri uruhande, arakomanga. Ni wese, ni byiza kongera kubona, wararyohewe se? Twongere tugire ngo iki? Umva inyuro ngo yararyohewe, urashaka kubimenya? We uri mu biki? Yaramuturekeje. Muzi ko ngiye kuzajya njya muri kurudiswari. Urarwaye kabisa, uri umuswa nk'ikariso yabutse. Tugiye kuzajya tuva ku ishuri tujye gukina, nurangiza ujya muri kurudiswari koko. Protector. Bagenzi be bamugeze umusazi, ngo ibyo ni iby'abana muri primaire, kandi bo biga muri segonderi. Guhindukira, kumbe dore maîtresse aje kumwifatira ku ishuri. Mwuka byara nanukenera ifuti va ko nanjye ngiye kujya muri kurudiswari. We unani bapingaga. We get started early. Numvaga twatangira kare uyu munsi. Uratwara se? Kuruditswari we, ibaza ariko ba maîtresse bose bateye batyo. Ah, urugo rwagiye nyine buriya ra. Sasa kugira gutya muri cya cyumba cy'abashyitsi, kurunguruka, kumbe maîtresse yambaye ubusa. Ibi ni ibiki tere? Maîtresse nawe yararurabutswe, ararubonye ko urimo kumununguruka, kandi ubwo icyamuzanye muri uru rugo ni ukurusenya. Nta mbabazi, nta mikino. Kuva umugabo we yakwiyahura bitewe n'uko bamwimye akazi, bagapangiye undi mugabo ari we nyiri uru rugo, yajaje. Wowe n'ibyo bitwi warwana wasigara. Kumbe nyirakigaza. My basketball. Narinje gufata agapira kanjye, agapira kawe kari mu gituza cya maîtresse. Warwana kandi uzava ayo maso uzayakuramo. I didn't do anything. Nta kintu nkose, nta kintu mva. Did I still can't put you over? Nzakurega kwa siko kandi uzi bita gupangira. Nzakurega uze kumfata woze amasafuriya yose, sindi bukurege. Nutoza amasafuriya n'ibindi, ndakurega kwa siko. Ariko se iri si ishyano ngo bafite umuntu mu rugo urakora icyano? Does it? Biba byiza cyane iyo umuntu atangiye kukuneka. Uzi ukuntu wanekaga nijoro? Are you a virgin? Wari wabikoraho cyangwa nturabikoraho? Maîtresse, umwana wo mu rugo niwe ahereyeho. Ikindi gihe nugira icyo ushaka kuvuga, uzajya ukomangaho kugira ngo uze witsimbe mu idirisha, nzagufungurira, sibyo? Shit. Amase yose karibu, yose karibu amuhaye ngo ikindi gihe azakomange. Kanza nkwereke kodi ninde semwa. Ni jyewe, bari mu rugo bonyine, ni jyewe rega maîtresse. Uyu munsi niba twiga Igifaransa, niba twiga imibare, simbizi, ariko ni mu gicuku. Sasa ngiye kukwigisha ibyo nzi byose. Ndagira ngo iyi kariso uyikoremo itapi, tujye kwica inyoni. Urwana rwatangiye guta inkona. Nakubwiye aka gafilime abari munsi ya 18 ntabwo mwemerewe kukareba. Maîtresse yaje kwigisha umwana, ariko birasa nkaho agiye kumwigisha ibindi. Atangiye kumwigisha umwana ngo ntabwo arabikoraho, abanza amwumvishe nka ka karirimbo.